Si ubwa mbere wumva yuko isi iri mu isanzure, si ubwa mbere wumva yuko isi yikaraga. Mu by'ukuri rero, nk'uko umaze kubibona kuri iyo video umaze kureba, isi iri mu isanzure, akaba ari umubumbe wa gatatu mu mibumbe umunani igaragiye izuba. Izuba rero niyo nyenyeri imurika cyane mu isanzure, akaba imibumbe yose uko ari umunani igenda izenguruka. Isi rero nayo ni imwe muri iyo mibumbe, kandi isi ikaba ifite umwihariko yo kuba ari wo mubumbe ubuzima bushoboka 100% muri iyo mibumbe izenguruka izuba. Isi irizenguruka ubwayo, aribyo twita rotation movement, aricyo kigaragaza yuko bwira bugacya hakabaho ijoro n'amanywa, ndetse igakora n'icyo bita kuzenguruka izuba, ibyo aribyo twita revolution movement, aribyo mujya mubona umwaka urashize cyangwa se umwaka ugashira hagatangira undi. Ibyo rero biba mu gihe kingana n'iminsi 365. Ibyo nibyo twita umwaka. Umubumbe rero uko wegera izuba unyura muri izo nzira uri kureba, niko urushaho kugenda igihe gitoya, cyangwa se niko umwaka w'uwo mubumbe urushaho kurangira vuba. Uko rero wegera inyuma, niko igihe umubumbe uzengurukira izuba, niko birushaho gufata igihe kirekire, bitewe n'uko inzira unyuramo iba yakomeje kuba ndende. Isi izenguruka izuba ku muvuduko ungana n'ibirometero, rero izenguruka izuba ku birometero bingana n'107 mu isaha, cyangwa se ku birometero bingana na 30 mu isagonda. Isi rero iba yikaraga ku kigero cyo hejuru, nuko twebwe tuba turi ku isi tubona bwira bugacya, tukabona iminsi igenda ishira, ariko isi iba iri kwikaraga, iba iri kuzenguruka izuba. Niyo mpamvu tujya kubona tukabona igihe kimwe kivuyeho ikindi kiraje. Nk'uko rero uri kureba isi, uri kubona yuko mu kirere cyangwa se aho isi iherereye hagiye harimo n'ibindi binyarumuri bigiye bitandukanye, harimo inyenyeri, hakabamo n'andi mabuye yitwa asteroide. Ayo mabuye rero yitwa asteroide niyo akunze guteza impanuka zigiye zitandukanye ku mibumbe igiye itandukanye, n'isi rero ntabwo isigara kuba yabona ingaruka ziturutse kuri ayo mabuye ari mu kirere ya asteroide. Ayo mabuye ya asteroide iyo amanutse akegera isi agasekura isi, bituma bigira ingaruka nyinshi cyane, kuko hari ibinyabuzima byinshi bishobora kwangirika, cyangwa se iyo biguye mu nyanja bishobora guteza icyo twita tsunami, cyangwa se kuba amazi y'inyanja yarenga inkengero akabasha kuba yasenya imijyi yegereye inyanja. Izi rero ni zimwe mu mbogamizi zikunda kubaho, abahanga bakomeje kugenda bagaragaza yuko mu kirere hari amasteroide menshi ari gusatira isi, ndetse bakagaragaza impungenge zikomeye yuko ayo masteroide ashobora kuba yamanuka agasekura ku isi, ku buryo bishobora guteza ibibazo bikomeye cyane abatuye isi. Niyo mpamvu abantu rero basabwa kuba basenga cyane, bagakora igishoboka cyose bagasenga, kubera yuko nta kindi kintu ushobora kuba wabihinduraho, kuko aya masteroide agenda yegera isi ku buryo ubona yuko bukanganye, ku buryo ubona yuko buteye ubwoba. Rero mu by'ukuri tubashije kukwereka bimwe bigiye bitandukanye biri mu isanzure, aho ibyo biri mu isanzure bimwe bigiye biteye ubwoba ku kigero cyo hejuru, ndetse mu by'ukuri ukabona yuko abantu biba bibahangayikishije ku kigero kitari gitoya. Natwe rero turagushimiye nk'uko wabanye natwe, nk'uko udahwema kubana natwe mu biganiro byacu bya buri munsi, nka hano kuri Magic Media Rwanda. Igihe cyose uba uri kumwe natwe turabigushimiye, twongera kukwibutsa ngo ukore subscribe, maze ubundi amakuru yose agiye akugeraho 5 kuri 5 akugerereho ku gihe. Reka rero nanjye nkubwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka mu makuru meza tuba tugenda tugutegurira umunsi ku munsi. Icyo tukwibutsa wowe ni ukora subscribe, like, share ndetse na comment, kugira ngo aya makuru buri muntu wese ajye ayabona aho aherereye ku isi. Reka ngushimire rero nkubwire ngo.